Noneho harahiye, harahiye, haramyodotse, abenshi ngo harakongotse, aho abashinga nayo bagira bati "Kamenyero yenze nyina". Ngo noneho Miss Muheto, wa wundi bari batawe akajwiga ejo bundi ngo bakamushyiramo imiyaga, ngo yongeye asoma ku rwagwa, noneho ngo bongeye baramunyweza, ngo baramufite. Niyo makuru ari kugenda acicikana hano hanze, aho bavuga ati "Miss Muheto, hoya hoya, wakabya, noneho wamenyera, wakora kasamutwe, wakora icyo bita saga itabaho", aho uyu mukobwa abantu bakomeje bagira bati "Ntibibaho, iyi nzoga yanyweye se ni urwagwa, ni umugorigori?" Abandi bakagira bati "Menya hari ari ya yindi bita igishugunda cyangwa umundende n'umumanurajipo, ashobora kuba yabisomeye icyarimwe, ngo atacanzemo amarira y'intare, dore yuko ngo yamuteza kurira gusa, ntahure n'ibibazo nk'ibyo ngibyo", kuko noneho mwokabyaramwe ngo bamucakiye baramunyweza, ngo nandetse ubu ngubu ngo arafunze. Miss Muheto bakomeje kuvuga yuko akomeje kunanirana, ibintu bikomeje kuba ibindi bindi, byaba kasamutwe, byaba kasamutwe. Noneho turazibandwa tuzerekeza he? Miss wacu kananiranye, mwokabyaramwe, turabigenza dute? Aha reka dutegereze ubutaha turebe ukuntu bino bintu bimeze. Amakuru turasasanura kamwe ku kandi, tubaha n'ubwino kugira ngo ibintu bize kugenda neza, mumenye ikiri kugenda cyangwa ikiri kujya mbere mu gihugu. Ni agahomamunwa, ni agahomamunwa. Abanyarwanda, abanyarwandakazi, ibintu biratangaje kuba baragufatiye mu cyaha ukongera ugakora icyo bita insubiracyaha. Ni ibintu bikomeye cyane, ni ibintu sinzi ukuntu babisobanura. Reka natwe tubitege amaso turebe ukuntu ibintu bimeze, ntabwo bizoroha.